ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV hura mu ngo abanyarwanda je skizo wamipanga icyo gira mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kazi mbere na mbere mbaje kubasuza mbifuriza amahoro y'Imana nyagasani gukomeza kubana namwe nongera gusuza bakire cyane ariko buriye shaho nk'abantu mwe narababwiye abakene buriye ndabanga birangora gukunda abakene guko mbona nta nibitekerezo bagira umuntu wananiwe se kwibeshaho urumva yagira ibitekerezo byo kugira ngo azana azamuke biragoye cyane so nabo ariko ndabashuhuje kubera ko navuze muri rusange ariko mwokabyara kwe ntago nkunda abakene nuko wenda gusa nanjye bwakomeje kugenda bunkurikirana ariko ntago nkunda abakene ibyo wenda tubyihoreje maginga yangaya ngira ngo murimo muragenda mubona saga hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane imbuga nkoranyambaga nka YouTube aho mubona none ahangaha inkuru igezweho cyangwa se saga igezweho ni y'umukobwa wacu bita Eric Semuhungu. Eric Semuhungu amaze iminsi arimo aratwika mu buryo bukomeye cyane akora ama live kuri za Instagram mu ma space akagenda kandi gukomantinga n'ibiki byose. Uyu mukobwa wacu rero Eric Semuhungu ni umwe mu bantu yewe nahoze mfata nk'inshuti magara cyangwa se wenda nahoze mfata nk'umuvandimwe ariko amaze kugira ibibazo kandi buri wese ni ibintu byamugwirira nta n'uwabimusekera kuko buri wese ntamenye igihe ikibazo cyaje gishobora kutaza wenda ari ikibazo cyo kuba wenda yakora gahunda nk'iza yakoze ariko nawe akagira ikindi kibazo nyine ibibazo bihora ari ibibazo. Eric Semuhungu ndi umwe mu bantu bakoze ibishoboka byose kugira ngo nyobye uburari bw'icyazira ahubwo wenda ngaragaza ibindi n'ibiki byose ku makuru ngo yagiye akurura aho yari ari yagaragaje ko wenda jyewe namuvuzeho cyangwa se wenda nagize gutse kameme sinzi ukuntu nari kugenda ku mbuga nkoranyambaga ngo ngiye kujya kuvuga Eric Semuhungu kandi yaragiye n'ubundi ari umushuti wanjye nari nzi n'ahantu ari ndetse nabonaga n'amakuru umunsi ku wundi ariko nyine sinzi uko nabivuga ntanubwo ndanga kugira ngo wenda mbashe kwisegura ariko yagarutse ubwo yagarutse sinigeze nabimenya n'uburyo wenda yagiyemo amaze kugera mu rwa Gasabo biba ngombwa n'ubundi ko yihenura nk'umuntu umanutse kandi ufite amafaranga umuntu kandi wanadirinze na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nkuko nawe yagenda byivugira ngo yadirinze na Leta Zunze Ubumwe za Amerika biba ngombwa ko bafata umwanzuro wo kuba agiye mu kazi mu Rwanda gake gake urumva nk'abantu badirinze byabaye ngombwa ko bamanutse mu kazi ka repo medicale kaho wenda yari avuye agabanza agafata ka repo medicale akaruhukira Serena akanywa twa champagne akagira gute akanisanzura nanone ku bijyanye n'umubiri kuko yari amaze n'iminsi myinshi cyane atabona ko abigenza byabaye ngombwa rero ko ariye muntu wa mbere aza kuza kuvuga ati ngiyegereje wa mipango ndaza kuza kumunera gake gake kugira ngo nkurura attention y'abantu emotions z'abantu ndaza kuza kumunera rangiye rero ndi kagafuki atari mvugwa rimwe yumvuze iba ngombwa ko nanjye nkuri responding so iyo reciprocity rero abantu mwizi bijyanye n'imibare murabizi ko cyangwa se abantu bizi bijyanye na shimi murabizi ko habamo ibintu bita reciprocal n'abantu bibizi bijyanye na muzike bazi bijyanye iyo mvuze ibintu biri reciproke ni ukuvuga ngo nimba mvuze a undi akavuga b ibyo bintu byagize icyo bita reciprocity so reka wenda ndeke kujya mu bintu byinshi cyane ariko kantu mba navuze impamvu mba nanakagumyeho cyane ni ukugira ngo mugende mufunguka mu mutwe kugira ngo ngire ibyo nivugira gake gake so uwitwa Eric Semuhungu amaze kumva nanjye ndi spondinze yansanze in the box arambwira ibindi bintu wenda bitari ngombwa ko mvugira ahangaha ariko ndamwisobanura no ndamubwira ate ku musaza ngiye nabonye ari wowe utangiye kandi ngewe ukomeze cyangwa se muri kamere yanjye ntabwo ngiye mfite umwanya wo kujya ngo njya kwisobanura ku bantu ntabwo nshobora kujya gukora live ngo ngiye kujya kwisobanura ku bantu ngende umuntu wagiye ku ishuri narize ndi umuntu wakandagiye ku ntebe y'ishuri ntabwo ngewe rero meze nk'uko nguko ko kuvuga ngo ngewe ngo kubera ko ngo wamvuze kandi wenda nshaka nka attention y'abantu ngo ngaruke ngo ntakaze umwanya wanjye ngo ndimo ndisobanura ku bantu kuko nta abantu ni nta munoza umwami Yesu Kristo umwami n'umukiza
kenshi na kenshi bakundaga kumubwira bamugerageza bamuga ati ariko niba uri umwana w'Imana koko gerageza usimbuke nk'ahari ahantu niba koko uri umwana w'Imana gerageza uyu muntu muzure niba koko uri umwana nyine bakajya namugerageza ibintu byishyana ikintu yabashubije cyanatubereye urugero rwiza ari narwo urugero yewe nkunda gukurikiza amagingo aya ngaya ni ukuvuga ngo niba umuntu akugerageje akakugerageza mu bintu runaka aho kugira ngo wowe uze wemeza abantu yuko ibyo bintu wabikora icyo gihe ushidukuguye mu gucumura Yesu Kristu ari nawe tugenderaho ubwo yari ku musozi wa Kaperinawumu ari kumwe n'intumwa ye bita Petero yakomeje kugerageza Yesu Kristu amwongorera utuntu amubwira utuntu twinshi cyane mu matwi aramubwira ati ariko umwami n'umukiza koko nagira ngo yewe nujya kugenda uzatubwira umuntu uzasiga ari umuyobozi y'umuntu uzasigarana uyu mukumbi Yesu Kristu yakomeje kumva utuntu Petero yakomeza kumubwira mu matwi biba ngombwa ko atukisha Satani ibyo ngibyo rero byatwigishije iki cyangwa se mu buzima rusange ubundi twebwe bidufasha iki bidufasha kureba ko hari igihe umugenzi wawe abigisitaza kuri wowe iyo amaze kubigisitaza ikintu umukorera ntago uzaza ngo umubwire ngo rero ngo wamaze kumbera igisitaza umere nk'umuntu urimo uramwinginga n'ibiki byose ahubwo icyo ukora urakabukira ari nacyo kintu nakoze ze muhungu yagiye amvuga imbere y'imbaga nyamwinshi y'abantu abantu barabyumva nyine n'ibiki byose noneho icyanambabaje cyane kurenza ibindi ni no kumbeshya naragerageje gukora ibishoboka byose hagiye hakorwa ama live menshi hakorwa ama space menshi cyane bavuga kuri uyu musore cyangwa se umukobwa wacu mu kimwe Eric Semuhungu kugeza naho bamwambuye igitsina cye baravuga bati ngo Eric Semuhungu ngo yamaze ngo kwihinduza nk'igitsina ngo ndongera ndababwira atari ko nyamuneka kuranga muntu ye nabonye handitseho mare cyangwa se mero so urumva ibyo ni ibintu byose nakomezaga kugenda ndwana nabyo ariko bigera none aho mbona ibintu bimaze ku exagera kandi nta muntu uhari wenda ku ruhande ngo mbasha kujya kubwira atari ko se wabwiye uwo musore cyangwa se uwo mukobwa mukamubwira ati se wabaye ugenze gake ukampa amahoro ukampa gahenge biba ngombwa rero ndiko nca gashari iyo nciye gashari rero ntibivuze ko umuntu mwanga ntibivuze ko umuntu ngiye no kumwikuraho burundu ahubwo impamvu mba nciye gashari ni ukugira ngo mukebure n'ikindi gihe abashe kumenya uko agenda ari nayo mpamvu twazanye sloga ya gake bivuze ngo ibyo ukora byose wo kabyara uzirinde kwihuta wakwihuta mu magambo wakwihuta mu mikorere uzagende gake nicyo gihe kizagufasha kwitekerezaho neza nka Eric Semuhungu numwe mu bantu yewe nzi nubwo wenda yahoze ari inshuti yanjye kuko magingo aya ngaya ntago umuntu wavuga ngo aracyari inshuti yawe kandi ashobora kubyuka mu gitondo agakora live iriho abantu 3000 cyangwa se 4000 akubeshyera nabyagukora ku mutima byambabaje cyane kandi mu byumve ko giye byambabaje cyane ari nka video nabonye ya Eric Semuhungu byarambabaje nabonye video ya Eric Semuhungu intera gutekereza cyane cyane kandi mu buryo bukomeye cyane urumva Eric Semuhungu majinga yangaye nubwo ari Kigali ariko ntiyabyifuzaga kuba yahamanuka mbere y'igihe nkugiye gutura majinga ya kuba ari Kigali nkuko yabidusobanuriye ngo ni deal ari muri deal diri yararangiye nyine diri yabaye dane ariko nk'umuntu utekereza ufite ubwenge ubuzima Eric Semuhungu ashaka kubamo mu mujyi wa Kigali nk'umuntu
umanutse yize cyangwa sabonye somo hagwa ari bwo buzima twebwe twamutekerezagaho nk'abahoza ari inshuti ze cyangwa se twamwifuzagaho nk'abahoza ari inshuti ze erike se muhungu ni umuntu twifuzaga ko yakwigerera I Kigali akituriza agakora ubuzima bwe wende igihe kikazagera kongera akabona amahirwe yo kujya ahandi sinzi niba wenda icyo ngicyo tucyumvikanyeho ariko kuba Eric Semuhungu yakongera kugaragara mu mavideo aryamanye n'abasore babiri batambaye abo ngabo ni none none ubongera akabyuka mu gitondo bakavuga bati yari yatu dragons yari yaduhaye ibiyayura mutwe amaze kuduha ibiyayura mutwe amabuna arayafungura sinzi nimba wenda iki kintu namwe mucyakiriye nkuko nanjye nacyakiriye ariko mwumve neza ko ntaga ari ibintu bigaragara neza reka wenda tuvuge ko akunda social media da ariko se byari bikwiye yuko ahita yihuta maginga yangaya agatangira gupostinga ibintu nka biriya sino kumwinjirira mu buzima no gutanga inama ariko nanone tugatangira inama muri rusange kuko hari igihe ushobora kwandikira nk'umuntu umusanze ni boxi kandi yaravuze ko ngo wamuvuze mugera ari mu bihe bitameze neza urumva n'ibindi bintu yatekereza ariko mwumve ko nababaye cyane ku munsi w'ejo narababaye ndiherera ndarira kandi namwe rwose rimo bona bibona no muri video none ahangaha ntago ari kwango ndi gushaka content kuko content ndazifite nyinshi cyane nshobora no kugenda nkanakoraho ariko buri ari ibintu umuntu atagakwiye ari ibintu umuntu atagakwiye gukinisha no kuri kw'Imana mu gihe ari byo ubona byagukozeho ngo ngire nanone ntago bivugitse si nibyi Rwanda uretse wenda no kutavugikwa si nibyi Rwanda so ababishobora abishoboye muze kwihangana mukora ibishoboka byose mwongere mu muganirize mwebwe wenda niba abasha kubumva ko twe turimo turakora ibishoboka byose nubwo wenda jyewe ndi mu bantu yashyize imbere mu bantu ngo agomba gutwika cyangwa se wenda kujya yirirwa yandagaza mu bantu ariko jyewe ntacyo bintwaye gusa icyambabaje nuko ari abandi bantu none aba yatumye bantekereza ukundi kuntu ntari wenda kubera ko batigeze bapenga attention ku byo nawe yari yamvuzeho ubwo nafataga umwanya nanjye wo kugira ngo musubize ariko ndabizi neza ko nimumara kubyumva cyangwa se mukareba ndetse n'ibyo Eric Semuhungu arimo aririrwamo mukamugira inama ndabizi ko wenda muraza kuza kungarukira gusa nanone ikibazo cya Eric Semuhungu nkuko nababwiye ngitangira cyashikira buri wese mwene Adamu wese uva amaraso ufite umubiri yakosa kandi yanahanwa mu buryo ubwo ari bwo bwose ariko numvaga nanone mbere y'uko kidushyikira ahubwo cyagakwiye kutubera nk'isomo twebwe urubyiruko tukumva ko twagagombye kwirinda mu buryo bushoboka bwose nubwo wenda ushidukanye n'uwaguye mu ikosa ariko umuntu akamenya ngo umuntu yagakwiye kwirinda mbere y'uko wenda unarigeramo iryo kosa ndetse bikanaguhereza n'isomo yo kutazasubira ikosa buryo rimaze guhanwa nk'uko nabivuze ku munsi w'ejo ubundi ntiryagakwiye kongera gusubira cyangwa se gusa n'ibyenda kubaho iyo bitangiye kumera nk'aho byenda kubaho nibwo abantu bakujugunya hejuru bakagusama bavuga bati urongeye buriya abantu batangiye kuvuga ngo ese urongeye jya umenya ngo ijisho ry'abakuru naryo riba rikureba ndahizi neza cyane abumva ikinyarwanda babyumvise iyo mvuze ngo ijisho ry'abakuru iyo mvuze ijisho ry'abakuru abantu bumva ikinyarwanda neza cyane cyangwa se bafite ubwenge butekereza bo bahita bumva ibyo mvuga ibyo ari byo so
numvaga njyewe ku giti cyanjye rwose umuhungu biterike se muhungu niba afite ibyo biceri koko nkuko numvise babivuga abahugiye muri business kwemeza abantu yuko uri muranywa za Hennessy kwemeza abantu yuko ari wowe uzi kugura gushaka kwemeza abantu yuko ntacyo byakubwiye ntacyo byagutwaye kuba wenda warabaye usubiye mu rugo gake ntacyo byakumarira ntacyo byakumarira kandi ndahura mbivuga isi sinteze no kuzahagarika kubivuga kuba umuntu yagenda hariya akavuga ati jyewe nagiranye dini na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo mbe nsubiye mu Rwanda cyangwa se mbe nsubiye mu rugo haburi igiki se bwo kugira ngo ugirane dini na FBI mwakabya agarinye kera wajyaga batubwira ngo nunabeshya uzabeshya abahinde ariko umenya n'abahinde batakibeshyaga basigaye barabyimuriye mu bantu baba kuri social media ntabwo ushobora kubeshya ngo ngo njyewe ngo nagiranye deal na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo kugira ngo mbe nsubiye mu rugo ho gake uri igiki yenda gake yenda gake hari n'ibinyoma umuntu yubaka wacyubaka ugasanga kirimo kirafata neya abavuga igihe ururimi rw'igifaransa ngira ngo murabizi iyo umuntu avuze neya ni ubusa ugasanga ikinyoma kimo kirafata ubusa kandi hari igihe rimwe na rimwe abantu kubera ko knowledge bari nkeya Eric se muhungu cyangwa se na skills ugasanga ni nkeya ku bintu bimwe na bimwe hari igihe yibagirwa ko arimo arabwira abantu bize agapfa nyine kuvuga iyo upfuye kuvuga bihita biduha content twebwe nibura bapfuye gukandagira kuri bande record biduha content kuko ndaza nkasesengura ibintu urimo uravuga iyo mbise sengura rero abandi banyabwenge bari aho hafi bahita bavuga ati kuko niko bimeze ariko none wowe kubera kubeshye ugashaka none kongera kwinyomoza ni ugira gute uba wumva ko ngo nagutwitse no ntabirenze nimo ndavuga njye mfata ibyo wavuze ahubwo nkabisesengura nkabihereza ubugororangingo nkabihereza ireme ry'ijambo ugasanga ahubwo bivuyemo content ari nayo mpamvu mubona nshobora gukora content zigera nko kuri 500 zukure rike se muhungu kandi ntavuga bimwe ahubwo ngende nyine mfata analyse nicyo bita analyse nkagenda mfata akantu gato cyane ahangaha rike se muhungu yatubwiye ko yagiranye deal na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndahita ngenda mu bitabo bikomeye cyane nkongera gukora analyse agora analyse ese bigenda bite kugira ngo umuntu agirane deal na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo kuba manutse mu rugo ho gake ese byatangiye bite urumva ni content mba ndimo ndagenda nyine nungikanye nakiyizira kuri YouTube nkabivuga mu buryo bwanjye nanashyiramo akantu kagatwenge abantu bagahita bavuga ati Jesu izabipanga uburyo numuha oya nabi nta bundi buhanga burenze ni ugufata gusa ijambo ukarihereza uburemere ariko nturyambure kuba ijambo ukarihereza uburemere bwawe ugahita wikomereza gake gake so erike se muhungu aba muri hafi inshuti afite muri aka kanya nabo barimo barakorana ibyo bakorana mwongere mugerageze bo muwitore mubwire utega burya kuri social media niyo wabeshya burya ubeshya hari ubundi bumenyi nanone wabanje gushakisha ukabanza ukihugura ku kintu runaka ugiye kubeshya pana kuza gusa icyo gihe urimo uraduhereza inkuru za YouTube inkuru ngubu zaranabuze aho kugira ngo njyewe nzajye njye kuvuga ubusa just kugira ngo abantu baze kuza kubona ibintu bamvugaho ngaho uvuga ibyongereza atamafuti ugenda uvangamo n'ibifaransa bya Jean Paul Gire ngaje ubanza umukaniye mforuma ukajya wibutsa abantu ngo gukunzwe ngo kugize gute hari igihe umuntu yibeshya akakunzwe kandi wenda ashungerewe nicyo kintu abantu batajya buriya umuntu bita se muhungu iyo aza kumenya urugamba namurwaniye abo bose avuga ko ngo bamukunze cyangwa se ngo bamwitayeho
yaza kumenya uburyo bari barimo baramuvuga mu maspace yagiye akorerwa bagenda banagarura video y'umwana ngo yarongoye mu kabuno nubwo nenye ntigeze nyibonaho bite nubwo nyina ashobora kura marorerwa nkariya nanone hamaginga yangangira umwana yabonye ari umwana wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi ibintu byararangiye na semuhungu yarahanwe kandi none ahangaha arimo ararya amatunda ku bihano ariko none ukajya kumva ukumva bazanye ngo undi muntu noneho ngo mushasha ngo yarongoye noneho nawe akugira ngo atuze yiturize yibere loki akongera kana akenerekana andi mashusho ngari mararongora abandi mwuka byara koko naza nkabivuga hanga we ngo gasuku we oya ikadara njewe iyo nyenjejeho ndakubwira nti nta kibazo twende kaze eh do tugiye gutangira ariko noneho ahantu nyembera mubi mita mbijyana kuri YouTube gake ntago nshobora kubijyana ku mbuga nkora nyambaga zitari wizimeza amafaranga kandi n'ubundi ngomba kujyana kuri YouTube kugira ngo none twiganire gake ugende ushyiramo twatuntu ngende aza nkafata bya bintu n'ubundi wavuze nkagenda ngaragaza ukuri kwabyo nicyo bita umwanaliza te nkira mutuntu nongera cyangwa se ngabanya nkanasodekamo kandi kantu inkuru ikagenda ikabagura maze kugera mu minota igera muri 10 n'ingahe ntari kuvuga ubusa ariko mvuga iki mvuga ku byavuzwe na Semuhungu mu gihe kingana n'isaha ngewe icyo nkora gusa nababwira gufata ijambo nkaryongerera agaspeedemo gake simvuga jotojire nkuko abivuga nkashyiramo akantu k'ubwenge abantu bagahita baza bakavuga ati ngiye kuzaba mipango ahangaha rwose uri igikoko so reka ndangize nanjye ntaza kuza kurambirana nongera kubabwira ko mbakunda cyane kandi mbahuza ku mutima ariko mwibuke se Muhungu mumugire inama agenda gake mumugire inama agende gake ibi bintu bitazongera bigatangira rudubi ubwo ndakeka mu muntu abyumvise so mukore subscribe cyangwa mururere.